uko kumva rero ushatse kwiyarekura ariko akanga gusohoka, akenshi hari igihe usanga byatewe n'uko wowe ubwawe swati wananiwe kwirekura, kwirekura bihagije ngo ureke utwarwe. Ubundi bisaba gutwarwa mu bwonko n'umutima wawe wose ukagenda n'ubwenge bwawe bukagenda, donc ukirekura. Hari igihe usanga yararimo kubikorera ukuntu wenda nayirimo, kandi wenda yagombaga kuzajya yikuramo kugira ngo ize gutangana wa mwanya w'aho y'amazi ashobora kuza kunyura, mu gihe undi we ashobora kuza kandi agasohoka nayikirimo bikemera. Ndagusuhuje cyane, nkwifurije kugira ibihe byiza. Uyu munsi ngiye gusubiza umudamu umwe inshuti yacu wambajije ku bijyanye n'ibyo mu buriri. Ikibazo cya mbere ni ibibazo bibiri gusa ngiye gusubiza mu magambo make cyane. Yaribazaga ngo ese byaba biterwa n'iki gukora imibonano n'umugabo wawe ariko bigasa nk'ibiri mu mutwe gusa, ariko inyuma kuri ku myanya myibarukiro ntubibone, ntuzane ububobere, ariko noneho mwatangira gukora igikorwa nyirizina ukumva bwa bubobere bwaje kumva bimeze neza. Cyo tireka nkubwire ngo nakubwira se ngo biterwa n'iki. Icy'ingenzi gikomeye cyane ni ukubishaka mu mutwe. Kubera ko utabishaka mu mutwe, buriya kubishaka hari inyuma nta nubwo byakunda. Kubishaka mu mutwe rero nicyo gitangira, hanyuma kubishaka mu mutwe byamara kwemera, noneho n'inyuma bikabona gutangira kugaragara, ibimenyetso bikagaragara inyuma. Birumvikana iyo utabishaka mu mutwe n'inyuma ntibyagaragara. Iyo rero wowe ugira iyo step ya mbere yo kubasha kubigira cyangwa se kubishaka mu mutwe, icyo ni ikintu gikomeye cyane. Hanyuma uravuga uti hariya inyuma ntibigaragare, ububobere bavuga ngo buraza, bamwe bakavuga ngo ndetse bushobora gutosa n'umwenda w'imbere, njyewe ntabwo mbona ariko igikorwa gitangiye. Niba igikorwa gitangira gukaza, reka nkubwire ngo ntuhangayike, ntugire impungenge, ntuhangayike, icyo ni cyo gikenewe cyane. Yego, byakabaye byiza bugaragara, bukagaragara mbere y'igihe, hanyuma bwamara kugaragara mbere y'igihe, icyo gikorwa nyine kigatangira, nabwo buhari iki, byose bikagenda neza. Ariko ntibigutere impungenge, niba igikorwa gitangira ntihabeho kubabara, ntugire gute, ahubwo bugahita buza. Ni ikintu cyiza cyane. Buri muntu wese rero abatandukanye n'undi, buri muntu wese abayihariye, kuvuga ngo umwe ngo azigira ububobere bwinshi cyane ngo undi akagira ubukeya, ibyo ntibigutere impungenge. Icyangombwa ni uko wowe wiyakira ukuri, ukiyemera ukuri, kandi n'uwo mubana n'uwo mubonana akakwakira, akakwemera ukuri. Iyo mwembi mwishimye, ibindi nta kindi. Uzasanga umuntu akubwira ati njyewe ngira ububobere bwinshi cyane bukabije, ku buryo umugabo wanjye bwinubira. Undi mugabo nawe aza kubwira ati umugore wanjye agira ububobere bwinshi cyane bukabije, ku buryo buranjena. Undi akavuga ati jyewe agira amazi menshi cyane, ku buryo n'ibintu ntazi ibyo ari byo. Undi nawe ugasanga arayinubira. So buri muntu aba afite ukuntu yihariye, kandi ibyo wewe wumva wifuza kugira ntabwo ariko ababifite bose nabo biba bibanezereje, ariko biramutse bibanezereje byaba ari sawa kurushaho. Reka nkubwire rero ngo kuri iyo ngingo nta kibazo namba ufite, ni uko nguko uteye, ni uko nguko wihariye. Kereka gusa ari kuvuga ngo hari mbere byabagaho gutya, ariko ubu ngubu byarahindutse, ntabwo bikigenda nka kwa kundi. Ikindi kandi guhinduka nabyo bishobora guterwa n'impamvu nyinshi. Kuba wa muntu mwarakoranaga imibonano mpuzabitsina rimwe na rimwe, wenda kubera ko mwari mutararushinga, cyangwa se mumaze kurushinga mukaba mutarabanaga, cyangwa se mukiri no muri icyo gihe cy'ukwezi kwa buki, bitandukanye n'igihe mwamaze kumenyerana nyine nk'abantu babana, nk'abantu bari kumwe, bamenyeranye batagifite impamyi, batakigira gute. Ibyo ngibyo byose biba bitandukanye, bishobora rero gutuma bwa bubobere bugabanyuka. Ikindi hari n'imyaka ubugezemo. Niba mbere byaragendaga gutya ukiri mu myaka mikeya, 25, 30, ariko ubu ngubu ukaba uri kumbaza nk'iki kibazo, tuvuge urugero, ushobora kuba ugeze nko mu myaka 40, 45, ibintu birahinduka, ntabwo biba bikimeze kimwe na mbere. Hari igihe usanga mbere utarakeneraga yuko umuntu agutegura cyane kugukoraho, gusa byaba hitaga bikuzanisha ubushagarira, ni na bwa bubobere bwose bugahita buza, ariko ubu ngubu bikaba byarahindutse. Ibyo ni ibintu bishoboka cyane, kandi ntabwo ari ikibazo namba, ntabwo ari ibintu ushakira umuti, ntabwo ari ibintu wibaza ngo bigende gute. Icyo ugomba gukora gusa ni ugukomeza kurya indyo yuzuye. Iyo ndyo yuzuye ikaba igizwe n'imboga n'imbuto n'ibindi byose biherekeza, intungamubiri zose zibiherekeza. Ukagerageza kurya ibiringaniye, nturye byinshi cyane, bya bindi urya byinshi cyane, noneho ukabura n'icyo ukora kugira ngo bize kukuva mu mubiri. Ukagerageza kurya ibiringaniye, nturye byinshi cyane, byanagukundira ugakora agasiporo, biba bihagije, ubundi ukagira ubuzima bwiza. Ikibazo cyawe cya kabiri rero cyenda gusa n'icyo ngicyo, kuko waravugaga ngo iyo mibonano rero yatangiye irarimbanyije, ariko igeze hagati, wumva umeze nk'ushatse gusohora ibintu ariko bikanga, ukumva ngo byikatiye nk'ahantu utazi imbere, bikanga ntihagire igisohoka.
Nuko nguko wabivuze, ariko natekereje ko wahise uvuga cya gikorwa cyo kuzana amazi. Ah, ndi wumva ushatse kuyarekura ariko ntarekuke. Narabivuze yuko ibyo ngibyo nabyo bibaho. Bibaho mukumbaza kwibaza ngo kibitera n'ikihe, reka mbanze nkubwire ngo abagore bose ntabwo bayazana ari amazi, kandi nanone n'abayazana bose ntabwo ariko abayazana angana, ntabwo abangana. Kandi nanone hari n'abatayarekura kandi bashoboraga kuyarekura. Uko kumva rero ushatse kuyarekura ariko akanga gusohoka, akenshi hari igihe usanga byatewe n'uko wowe ubwawe swati wananiwe kwirekura. Kwirekura bihagije ngo rekutwarwe, ubundi bisaba gutwarwa mu bwonko n'umutima wawe wose ukagenda n'ubwenge bwawe bukagenda, donc ukirekura. Birashoboka ko wowe ushobora kuba warabipratitse, ushobora kuba wayazana utari muri iyo stade yo kuba watwawe, birashoboka. Ariko reka nkubwire ngo akenshi iyo bikora gutyo nyine niyo pratique uba warakoze, kandi akenshi haba haza inkari aho kugira ngo haze ari amazi ubundi yabugenewe. Bisaba rero kuba uzi kwirekura, kugira ngo umenye kwirekura cyane barakubwira ngo ushobora gukora siporo nka yoga. Yoga ngo yigisha abantu gutwarwa, ukirekura ukareka ubwenge bukagenda ukagenda wese. Iyo rero wabashije gutwarwa ukirekura ukagenda wese, muri kubikorera ahantu hatagize ikintu hagutwaye, nta kintu ufite kigustresa mu mutwe, cyangwa se n'ibigustresa wabaye ubibitse, ubwenge bwawe wabufokasinze ku gikorwa nyirizina, hanyuma mukirimo kandi cyakuryoheye cyane, kandi kigeze aho kikuryohera cyane, urareka kiragutwara. Icyo gihe rero uramutse wize kuzajya ureka kikagutwara, birashoboka yuko bya bintu wumvaga bigiye gusohoka ariko bigasa n'ibikatira ahantu bishobora noneho kuzajya bisohoka hanze. Kandi ukirekura, ukirekura ukarelaxinga n'imyanya yawe ukayirekura, ukayirekura. Bisaba rero kugenda umenyera bwa bya byiyumvo cyangwa se na bwa bushake na kwa kuryohera ahantu kuba kugeze ku kazi, kuko hari igihe naho hagufata ukumva birimo birakurenga ku buryo bikunanira kuba wareka nyine ibintu bikaza kubera uko kuntu nyine babikomereye. Icyo ngicyo ni icya mbere kiri ku ruhande rwawe, ariko birashoboka ko urundi ruhande rutuma bigera ahantu bigasa n'ibyikata biri ku ruhande rw'umugabo, ugasanga hari ikintu yari ari kugukorera cyari kigiye gutuma bya bintu bita bisohoka, ariko akaba arakiretse agahita ahindura akajya mu bindi bintu, bigatuma noneho usa n'ufurino nawe ugahita uhindura ukajya mu bindi bintu. Ariko biranashoboka ko ahubwo cya kindi yari ari gukora wowe wihariye, ukaba uri umuntu wihariye, cya kindi yari ari gukora kugira ngo ukumva bitangiye kuza, kugira ngo bize koko yari kucyungikanya n'ikindi kintu. Ariko kugira ngo acyungikanye n'ikindi kintu akaguma kuri cya kintu ugasanga nabwo ntabwo bije. Niyo mpamvu mvuga ngo buri muntu wese arihariye, bisaba kumumenya. Hari igihe usanga yararimo kubikorera ukuntu wenda nayirimo, kandi wenda yagombaga kuzajya yikuramo kugira ngo ize gutangana wa mwanya waho yamaze ashobora kuza kunyura, mu gihe undi we ashobora kuza kandi agasohoka nayo ikirimo bikemera. Ugasanga donc ni ibintu bitandukanye, ntabwo nshobora kukubwira ngo wowe bikugendekera gutya, ntabwo nshobora kukubwira ngo bikugendekera gutya. Buri muntu wese aba yihariye, gusa icyo uba ushobora gukora, ushobora kubimubwira mubirangije, ukamubwira uti Mana yanjye yaragiye kuza neza neza yarasohotse, sinzi ukuntu bigenze. Mukaba mushobora gutekereza gatoya mukamenya ngo mwari muri kubikora gute, mwari mugeze hehe, noneho nk'ubutaha akazongera akagerageza kureba yuko yabigenza nka kwa kundi yari kubigenza, noneho mukareba yuko bishobora gukunda. Igihe n'isaha mutazi mujya kubona mukabona biremeye cyangwa se bikananga, ariko icy'ingenzi cyane ni ukunyurwa. Iyo habayeho kunyurwa ibintu byose byagenze neza, nta mpamvu yo kwirirwa utegereza ibyo ngibyo biri gusohoke byanze gusohoka, nabyo ntibikakagutesha umutwe. Nicyo ngicyo rero nakubwira, buri muntu arihariye, buri muntu nyine bigenda ukwe, kandi nanone bigusaba kwiga no kumenyera kwirekura cyane kugira ngo bikomeze kukubaho iyo bigushimisha. Birumvikana kuko hari n'undi ugerageza kubirwanya akavuga ndabirwanya gute bye kuzajya biza ndabirambiwe, ugasanga nawe biramunanira kubirwanya, cyangwa se ugasanga nuwo bashakanye nawe aho arashaka ko abirwanya ariko byaranze, cyane cyane nk'iyo ugira nk'ayo mazi menshi cyane ariko ugasanga ntuzi uburyo ufata neza igitanda cyawe aho uryama kugira ngo bitaza kuzatera umwanda, ugasanga ahubwo bitangiye gutera umwanda aho kugira ngo bibe byatanga ikintu cyiza, nabyo ugasanga abantu batangiye kubipfa. Icyangombwa rero ni ukwiyakira, icyangombwa ni ukwakira ibintu byanyu ukuntu bigenda kandi mukumva birabashimishije. Ndagushimiye cyane ku kibazo wabashije, nizere kunyuzwe n'igisubizo. Reka nkwifurize gukomeza kugira ibihe byiza cyane. Nawe nkubwire ngo wabaza, ushobora kubaza ushyira muri comment, ushobora kubaza unyandikira kuri ntirenganya kuri yahoo.fr. Ndagushimiye cyane, kandi nawe utarakanda subscribe ibuka gukanda subscribe, uyikande kubera ko kwikanda biramfasha cyane. Urakoze.